turi kumwe none ndetse n'ejo umunsi kuwa kabiri no kuwa gatatu aho bukeye abandi baracyari mu masaha ya nyuma ho turashimira Imana yaciye n'uyu murongo kugira ngo ikirere gifunguke ikirere gikinguke abantu bavugane abantu baganire abantu basenge abantu baririmbe ese amateraniro ahoraho iyo mu buryo bw'ikoranabuhanga rero mu byo twumva tuganira tubasangiza ijambo ntabwo ari inyigisho nshyashya ntabwo ari inyigisho z'inzaduka ni inyigisho zisanzwe ni inyigisho twumvise kera ni inyigisho twigishijwe mu bihe byahise tugomba kugarukamo muri ibi bihe turimo kuko ijambo ry'imana ntirihinduka ibihe byarahindutse aho twari dutuye harahindutse abo twabanaga barahindutse ibyo twaryaga byarahindutse uburyo twayoborwaga mu bihugu no mu matorero no mu ibintu byarahindutse ariko ijambo ry'imana ntabwo rihinduka ijambo ry'imana rihoraho iteka ryose mperutse kujya ahantu mu ivugabutumwa muri ibi bihugu byegereye u Rwanda ariko nyine ngerageza kwibutsa abantu nk'uko bimeze nk'uko maze kubivuga abantu bagiye baba mu makanisa amakanisa agahinduka nk'uko amazina ameze havuka ayandi havukana n'ibature ibintu byagiye bihinduka kuko n'iby'abantu bijyana n'igihe bigahinduka nubwo twabikundaga twari twarabyihambiriyeho tukabyemera yewe n'abantu benshi bagiye bimuka ariko Yesu ntahinduka amena Yesu twumvise tukiri hasi tukiri abana tukiri bitambambuga tukibatizwa twumvise turi muri za korari Yesu twumvise turi mu mihana yacu inzu z'ibyatsi Yesu twumvise turi mu makanisa ahomesheje igitaka n'ibyatsi kangaga cyangwa inyovu cyangwa ishinge Yesu twumvise tukirara mu nzu tukarara mu nzu zari zicanwamo Yesu ntaje ahinduka amen amen wagera mu igorofa wagera ahantu hataba umukungugu wagera ahantu hataba ibishanga wagera ahantu hataba umwotsi Yesu ndahinduka amen icyo ni ikintu gikomeye cyane narimo mbabwira ndi mwaba muri mu nkambi mwaba muri mu tuzu duto ariko Yesu ntabwo yahindutse amen amen icyo ni cyo nabanzaho nka introduction yo kubibutsa ko Yesu akiri wa wundi ubutumwa buracyari bwa bundi ijambo ry'Imana riracyari rya amen rero reka dusome mu butumwa bwa Matayo ibice cumi ibice cumi umurongo wa cumi na gatandatu turangize turasoma nka hatatu muri Matayo muri icyo gice turasoma habiri hanyuma tuje muri Luka dusoma ahandi hamwe ibice cumi umurongo wa cumi na gatandatu tugere ku murongo wa makumyabiri na gatatu niba hari uhari usoma neza adufashe Matayo ni ibice cumi umurongo wa cumi na gatandatu kugeza kuri makumyabiri na gatatu Matayo icumi umurongo wa cumi na gatandatu aravuga ngo dore mbatumye muri nk'intama hagati y'amasega nuko mugire ubwenge nk'inzoka kandi muzabe nk'inuma mutagira amahugu icumi na karindwi aravuga ngo ariko mwirinde abantu kuko bazabagambanira mu nkiko kandi bazabakubitira mu masinagogi icumi n'umunani aravuga ngo bazabashira abatware n'abami babampora muzabe abo guhamya imbere yabo n'imbere y'abapagani icumi n'icyenda aravuga ngo ariko nibabagambanira
ntimuzahagarike umutima uko muzavuga cyangwa ibyo muzacanga izo muzavuga kuko muzabibwirwa muri uwo mwanya 20 arabo ngo kuko atari mwe muzaba muvuga ahubwo ari umwuka wa so uzabavugisha ukomeze yego 23 yangize 23 sawa rero 20 arabo ngo umuvandimwe azagambanira mwene se ngo yicwe na se w'umwana azagamba azamugambanira n'abana bazagomera ababyeyi ngo babicishe 24 aravuga ngo muzangwa n'abantu bose babahora izina ryanjye ariko uwihangana akageza imperuka niwe uzakizwa 23 abako nibabarenganiriza mu mudugudu umwe muzahungire mu wundi ndababwira ukuri yuko mutazarangiza imidugudu yose ya Isiraheli umwana w'umuntu ataraza amena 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 urakoze cyane reka dusome hakurya muri icyo gice cya 10 cya Matayo 34 kugeza 39 reka nanjye ngerageze kukunganira aravuga ngo mwe gutekereza ko nazanywe no kuzana amahoro mwisi sinaje kuzana amahoro ahubwo naje kuzana inkota kuko naje gutanya umwana na se umukobwa na nyina mukazana na nyirabukwe abanzi b'umuntu bazaba abo mu rugo rwe ukunda se cyangwa nyina kubandutisha ntabakwiriye kuba uwanjye kandi ukunda umuhungu we cyangwa umukobwa we kubandutisha ntabakwiriye kuba uwanjye kandi utikorera umusaraba we ngo ankurikire ntakwiriye kuba uwanjye urengera ubugingo bwe azabubura ariko utita ku bugingo bwe ku bwanjye azabubona haleluya amen reka turangirize muri Luka ibice 12 umurongo wa 49 tugeze kuri 53 aravuga ngo abantu bazatandukana ku bwa Yesu naje kujugunya umuriro mwisi none niba umaze gufatwa ndacyashaka iki kandi hariho umubatizo nkwiriye kuzabatizwa nyuma nyamuna uburyo mbabazwa kugezaho uzasohorera mbese mutekereza yuko nazanywe no kuzana amahoro mwisi ndababwira yuko atari ko biri ahubwo naje gutanya abantu kuko uhereye none hazabaho 5 mu nzimwe badahuje abatatu n'ababiri kandi n'ababiri n'abatatu badahuje umwana ntazahuza na se n'umwana we ntibazahuza umukobwa ntazahuza na nyina n'umukobwa we ntibazahuza mukazana ntazahuza na nyirabukwe na nyirabukwe n'umukazana we ntibazahuza amen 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 reka dusorezaho ndagira ngo bavandimwe bantu b'Imana dutega amatwi dusangirira ijambo niryo maze iminsi numva Imana inyigishirizamo naritinzeho ndarisoma ndarisengera ndaritekereza nuko bansabye rero kugira ngo tuganire ijambo ry'Imana tubasangize ijambo ry'Imana mbona numva ariryo tugomba kuganira amena interuro cyangwa se umutwe turawita ngo kugira Yesu intego isumba izindi nyungu zose amena
Yesu akaba intego akaba intego isumba isumba izindi nyungu zose cyangwa kugira Yesu inyungu iruta izindi nyungu zose. Amena. Rero aho tumaze gusoma ni Yesu wari ko wigisha n'inyigisho za Yesu. Inyigisho za Yesu ni kibwirizwa cya Yesu nivuga butumwa rya Yesu. Kuko abantu benshi bakurikiraga Yesu murabizi bamukurikiraga ari itara ry'abantu ari kivunge cy'abantu benshi bakamukurikira ariko bataramumenya neza bataramwizera ariko kandi n'abamwizeye nabo bakamukurikira kubera izindi nyungu ziva mu kwizera. Inyungu ziva mu gakiza ni nyinshi cyane. Inyungu ziva mu kwizera Yesu ni nyinshi cyane muri ubu buzima. Inyungu ziva mu muhamagaro, inyungu ziva mu Kristo ni nyinshi. Ariko Yesu yagendaga yiyereka abigishwa be cyane cyane intumwa ze abigaragariza uwo ari we kugira ngo izo nyungu zitabazitira z'akanya gato z'umwanya mugufi zo muri icyo gihe ngo zibabuze kumuhishurirwa kugeza ku iherezo. Amena. Yesu yagendaga ashyira abigishwa be ku ruhande akabasobanurira birenze uko yabwiye abantu benshi birenze uko yabwiye bariya baje bashaka ibyo kurya, baje bashaka gukira indwara, baje bashaka ibitangaza n'ibimenyetso, abafarisayo, abasadukayo, abatambyi n'abandi bashakaga ibibazo ko bikemuka. Yamara gutandukana nabo akiherana n'abigishwa be akabasobanurira iby'urugendo batangiye rwo kwizera rw'ubugingo buhoraho bwo kumuhanga amaso kugira ngo abe intego abe inyungu isumba inyungu zose inyungu y'ikirenga. Amen, amen. Inyungu y'ikirenga kuko Yesu niwe wari ubuzima bwabo, Yesu niwe wari ubugingo bwabo, Yesu niwe wari inzira n'ukuri n'ubugingo. Amen, amen. Rero reka ngaruke inyuma iki kintu wenda ngivugeho gato. Inyungu ziva mu izina rya Yesu, ziva mu itorero, inyungu ziva mu gakiza, ziva mu muhamagaro, ziva mu kwizera. Twarazibonye kandi n'ubu abantu baracyazibona ndetse abantu bakaziharanira rimwe na rimwe kandi zikagira umumaro zikadufasha mu buzima. Hari n'aho tugera abantu bakazipfa, abantu bakazitonganira, bakaziburanira, ibintu bigakomera kubera inyungu, kubera amahirwe ava mu izina rya Yesu, mu gakiza, mu muhamagaro, mu kwizera, mu Bukristo. N'ubu biracyahari, byabayeho kandi bizakomeza. Ariko inyigisho yacu, intego yacu y'iki gitondo n'ejo tuzayigarukaho nuko Yesu Kristo, kugira Yesu intego isumba izindi ntego zose. Amen. Kumenya Yesu tukamumenya nka iherezo ry'ibyo twizeye n'ibyo dukurikiye biri muri we bitari muri izo nyungu zindi zose z'akanya gato z'igihe runaka zifatika kandi zidufitiye umumaro muri iki gihe. Amen, amen. Kugira Yesu intego, kugira Yesu akaba usumba ikirenga, akaba ari we dukurikira kuko iherezo rye ni ryiza cyane ariko rirahenze kandi risaba kwitanga. Amen, amen. Ibi bice dusomye muri ibi bice Yesu yigisha abigishwa be abasobanurira inzira y'umusaraba, ababwira neza cyane ko mu mubano tugira hariho inyungu z'akavukire, hariho inyungu z'amaraso, hariho inyungu z'umuryango, hariho inyungu z'ababyeyi n'abana, hariho umuvukano, hariho amasano akomeye cyane Yesu yayakozeho. Ndimo nsoma ijambo ry'Imana numvise umutima wanjye Imana inyibutsa, umwuka wera abitindaho. Aya masano dusomye y'abavandimwe y'ababyeyi akomeye cyane Yesu yashatse kuyavugaho ko
nayo tugomba kuyatekerezaho muri izo nyungu dufite. Mm. Ushobora kugira amahirwe umuryango mwese mukavuga rumwe kuri Yesu mukamubona kimwe. Mm. Ushobora kugira amahirwe umugabo n'umugore bakabona Yesu kimwe. Mm. Ushobora kugira amahirwe ababyeyi n'abana abahungu n'abakobwa bacu bakaso tugasobanukirwa Yesu kimwe. Mm. Ushobora kugira amahirwe bakazana na banyirabukwe n'abakwe na basebukwe twese tukabona Yesu kimwe. Tutamukurikiye muri izi nyungu z'akanya gato n'igihe gito. Ayo ni amahirwe y'ikirenga, ni amahirwe meza cyane. Kandi dukomeza kwifuriza abantu bose ndetse no gusengera. Amen, amen. Ariko mu gihe usomye neza hano muri ubu butumwa bwa Matayo, ku murongo ibice cy'umu murongo wa 21, Yesu yabanje kubwira abigishwa be ko bazarenganywa bagato bakarengana. Akarengane murakumva, akarengane ni ukuzira ubusa, ni ukuzira ukusa, ni ukuzira ibyo wemera, ni ukuzira ibyo uhamya. Ako ni akarengane, kuko ibyo umuntu wemera uba ubyemera ku giti cyawe, uba ubyemera nk'ibyo wumva. Ntabwo wakagombye kubizira, ariko Yesu arabwira ngo muzabizira. Amen. Muzazira kwizera, muzazira ubutumwa bwiza, muzazira kunyemera, muzazira kuba muri abanje babambura. Muzazira bazabahura izina ryanje. Ariko ako ni akarengane. Akarengane kujya mu nkiko, ukajya mu masinagogi, ukajya mu butabera, mu manza, bakakuburanya ugatsindwa. Ugatsindwa kubera imyizerere n'imyemerere yawe. Ako ni akarengane. Amen. Yesu yateguje abigishwa be ko bazarenganywa, bagahura n'icyo gihe kigoye gikomeye. Arabategura kugira ngo ntibakikange, ntibagakuka umutima. Bavandimwe, iki ngiki ntabwo rimwe na rimwe twebwe turahura nacyo ngo batujyane mu rukiko gusobanura ibya Yesu, ibyo twemera. Ntabwo turahura nabyo. Ibintu duhura nabyo ni rusange, ni iz'impinduka z'isi, ni iz'impinduka z'ubuzima. Nuko ibi byose tubona umuntu yihanganira ku giti cye ariko atari akarengane, kuko turi mu isi twambaye umubiri, turi mu isi ihindagurika, turi mu isi y'ibyorezo, turi mu isi y'ubukene, intambara n'inzara n'ubuhunzi. Ibyo ntabwo ari akarengane, niko isi iteye, niko abantu bateye mu isi. Ariko akarengane Yesu yabwiraga abigishwa be nuko bamwemeye, nuko bazaba muhora. Ako karengane twe ntabwo turakabona. Ariko hari aho kari mu isi, hari aho kari mu bihugu bimwe, mu migabane itandukanye, aho ubukristu butemerwa, aho Yesu ataremerwa. Ni nako byari bimeze muri iki gihe cya Yesu mu itangira ry'ubutumwa bwiza. Yesu ni intumwa ze. Amen. Arabakomeza, akomeza imitima yabo, arayirema, abagira inama, abereka uko bagomba kubyitwaramo. Arabakomeza. Iki kintu rero reka ngitangemo inama. Imana tugomba gusenga tugakomera. Imana ikadukomeza mu bihe bimeze bityo, mu bihe by'amakuba, mu bihe by'akaga, mu bihe by'akarengane, mu bihe byo gutotezwa, no mu bihe by'ibigeragezo dufite kubera iminsi mibi tunyuramo. Ibihe bibi, ibihe by'imperuka, ibihe by'ubuhenebere, imitima igomba gukomerera mu izina rya Yesu. Amen, amen. Tukishingikiriza kuri Yesu, tukegamira Yesu. Kwatura kwacu ntidutekereze ko tugushije ishano, ntidutekereze ko tubonya ibidasanzwe. Ariko icyo tugomba kurengera, icyo tugomba gukomeza, ni ukurengera kwizera kwacu, ni ukurengera ijambo twamenye, inzira twatangiye tukayinyuramo muri ibyo bihe bigoye, dukomeye, dushikamye. Imitima yacu igomba kubakwa, imitima yacu ntihubuke, imitima yacu ntiyikange. Kwizera kwacu kugakomera nubwo kwanyura muri ibyo bihe bigoze. Ariko harimo ijambo hano ku murongo wa 21 avuga ngo umuvandimwe azagambanira mwene se.
agaruka kuri ya masano amasano kavukire isano rya maraso isano rya umubiri y'abantu bawe babugufi mutaha hamwe murarana muvukana musangi mwasangi ibere ariko ntaba masangira mana ntaba masangira mana mugakiza ntaba masangira mana muri Yesu ibyo bihe Yesu yabibwiye abigishwa be ko bizabaho abavandimwe babo aribo bazabareka abavandimwe babo aribo bazabagambanira bakabashyira mu nkiko ariko kandi nanone mu muryango hariya twasomye hakurya ibice cumi umurongo wa 34 biravuga ngo mwe gutekereza ko nazanywe no kuzana amahoro mu isi sinaje gutanga amahoro mu isi nubwo Yesu ari amahoro yacu ariko ntiyaje kugira ngo ibintu byose byuzure mbese bigende neza mbese bihuze cyangwa se binoge nacyo dutuma mubona hari aho tugenda twagera ukabona ibintu birasenyutse kandi twarabisengeye ukabona ibintu birangiritse rwose nyuma y'amasengesho menshi no gusenga cyane ariko waje kureba ibintu ugasanga birasenyutse amen amen ugasanga birangiritse kuko Yesu ntabwo yaje kuzana amahoro ibintu ngo bitekane bituze ahubwo yaje guha imitima yacu amahoro yaje guha imitima yacu ituze yaje kugira ngo muri twe twubakwemo ubuzima bushya ubusabane bushya imibanire mishya nde isumba cyane cyane uko hanze bimeze aravuga ngo sinaje kuzana amahoro ahubwo naje kuzana inkota kuvuga ngo kubera izina rya Yesu abantu bavukana abantu babana bashobora kugeraho mu gihe cy'akaga mu gihe cy'imyemerere bagatandukana Yesu yakomeje kuba intego yabo yewe n'abantu bo mu itorero bijya bitangaza iyo abantu tugeze ahantu hamwe ukabona abantu basangiye ikanisa basangiye ifunguro ryera basangiye igitaramo basangiye imikutano basangiye indirimbo basangiye umuhana ukabona ibintu byose birapfuye ukabona ibintu birasenyutse abantu bakibaza batese ibi bintu twaruhiye ubusa twaruhiye ubusa ariko biravuga ngo Yesu ntabwo yaje ntabwo yaje kugira ngo ibyo bintu ngo byubakwe igihe cyo kubyubaka kandi kiragera igihe cyo gutunganya ibintu byose no kubishyira mu mwuzuro ndikiragera ariko Yesu yaje kugira ngo imitima yacu ikomere mu rugendo muri ibi bihe by'akaga muri ibi bihe by'impinduka ndidutakaze umubano wacu na Yesu ndidutakaze ubusabane bwacu n'Imana kuba abana b'Imana ndidutakaze umuvukano wacu cyangwa se aho duhurira na Yesu tufashijwe n'umwuka wera icyo ndajya wenda nimbona umwanya ndakigarukaho kuko hari abantu tuvukana muri mu maraso tuvukana mu mubiri ariko twagera kuri Yesu ibintu bigatandukana amen twagera kuri Yesu mwiharamagara twagera kuri Yesu mu kwitanga hakavukamo amacyakubiri hakavukamo intambara hakabamo kutumva ibintu kimwe ibyo nabyo ntibikadutera ubwoba ibyo nabyo ntibikagukura umutima kuko Yesu yabwiye abigishwa be ngo ibyo muzahura nabyo muzabibona aho bene wanyu muzatandukana kubera izina rya Yesu bazatandukana kubera kwemera Yesu bazatandukana kubera guhamya Yesu hariho abantu bagenda bagera mu nzira bakumva kugumana na Yesu ntacyo bimaze ahubwo andi mahitamo akaba ariyo abayobora tugomba guhitamo kugumana na Yesu nubwo inshuti zacu zatureka nubwo abavandimwe batabyemera nubwo abo twasangiye ibere abo twasangiye amakanisa abo twasangiye ibiterane nubwo bahinduka tugomba gukomeza kuko Yesu yabwiye abigishwa be ibyo bihe bizabaho biteye bityo ariko ntimugakuka umutima yewe kugezaho n'abantu bari mu rugo rumwe aravuga ngo abanzi b'umuntu bazaba abo mu rugo rwe cyangwa tuvuge ngo abanzi b'umuntu bazaba mu itorero rye
ukunda se cyangwa nyina kubandutisha ntabakwiriye kuba uwanjye. Nimumve namwe data na mama so na nyoko, kubakunda ukabashira imbere ya Yesu ntukwiriye kuba uwa Yesu. Mumve namwe icyo kizamini, icyo ni kizamini gikomeye cyane cyane cyane, ngo ntukwiriye kuba uwa Yesu mu gihe ukunze so cyangwa nyoko ukabarutisha Yesu. Ni ukuvuga ngo Yesu agomba kuza imbere ya so na nyoko, kuko ubuzima bwacu ubwo mu isi tubufite kunyura muri ba data na ba mama, ariko ubuzima bwo mu mwuka ntabwo tubuhabwa na ba data na ba mama, tubuherwa mu kwakira Yesu nk'umwami n'umukiza wacu. Nicyo gituma dushyira Yesu imbere. Nimwumve namwe icyo kivuze, mwumve namwe iyo nyungu isumba inyungu zindi zakavukire cyangwa se z'amasano dufitanye. Ariko Yesu ntiyigishije ko tutagomba kwita ku babyeyi, ariko mu gihe cy'amahitamo, mu gihe cyo guhitamo, uhitamo ubugingo buhoraho kandi ugahitamo Yesu akaba ari buba uw'imbere, hamwe n'umwuka wera, hamwe no gusenga tukamenya guhitamo. Kandi ukunda umuhungu we cyangwa umukobwa we kubandutisha ntabakwiriye kuba uwanjye. Bavandimwe, sinzi uko mubyumva, ariko njye ndimo nsoma aya magambo yazanyemo ikintu cyo kongera kwitekereza. Si abahungu bacu tubashize ku munzani, ku gipimo hamwe na Yesu, wahitamo iki? Wahitamo abakobwa bawe n'abakwe bawe n'abakazana n'abahungu n'abuzukuru, cyangwa se wahitamo Yesu? Ushyize ababyeyi bawe ku munzani hamwe na Yesu, byakugendera gute? Nimwumve rero aho tugeze, ntabwo turagera ku iherezo. Turacyasabwa gutekereza inshuro nyinshi kuwo waduhamagaye, wadukijije, wadutoranije. Birashoboka ko iki kizamini wahura nacyo, cyangwa se twazahura nacyo, cyangwa se hari abahuye nacyo mu buzima bwabo, nguwo ntabakwiriye kuba uwa Yesu. Kandi utikorera umusaraba we ngo nkurikire ntakwiriye kuba uwanjye. Kuba uwa Yesu rero nuko umuntu areka byose akamukurikira. Intumwa za Yesu murabyibuka ko nubwo tujya tuzigarukaho tugasoma ibyazo, ariko natwe biratureba mu gihe cyacu, basize byose. Muribuka Petero muri Matayo bice 19 yigeze kubwira Yesu, arambwira ngo twe twasize byose tukagukurikira. Basize amasambu, basize amato yabo, basize base mu nyanja bariko baroba, basize imiryango yabo. Abantu benshi baje batinda bakavuga, ese izi ntumwa ntizagiraga abagore? Ntizagiraga abana? Ese ntizagiraga base? Ntizagiraga imirimo? Ese ibi bintu ni ibiki? Bigashaka kudutera urujijo. Ariko kubera kukurikira Yesu, kubera umuhamagaro, kubera gutoranywa, basize byose. Yesu ababera intego, Yesu ababera indunduro iherezo. Yesu nubwo bagendaga basa n'abagaruka mu by'ubu buzima, ariko Yesu yarabimuraga akababwira ngo nimuntumbire, muze tugende, nimunkurikire. Aramukurikira kuko ubugingo duharanira buhoraho iteka ryose Imana yabukubiye muri Yesu. Hari umuririmbyi uririmba ngo imigisha yose Imana yayibumbiye muri Yesu ngo imara iramuduha. Iramuduha. Abigishwa Yesu yarabateguye abereka ko ibyo basize byose bazabihabwa mu gihe cyo guhindura ibintu byose bikaba bishya. Bazahabwa ubugingo buhoraho, ariko bagahabwa n'ibyo bahombye ku bwa Yesu, n'ibyo basize ku bwa Yesu. Arabategura, abategurira icyo kintu, abategura imitima yabo, ategura ubwenge bwabo, ategura imyumvire yabo. Baramukurikira kugeza ku rupfu, kugeza ku musaraba. Ariko nanone abereka ko mu miryango yabo hazavamo urwo rubanza rukomeye, hazavamo iyo ntambara, mwako karengane, nuko gutandukana. Ariko Yesu, umuntu wa Yesu agomba kugira
utandukaniro agomba gushira Yesu imbere y'ibindi byose murabyumva namwe ntabwo ari ukubatizwa gusa nta nubwo ari ukuba umupastori gusa nta nubwo ari ukuba umuririmbyi cyangwa se umubishop nk'uko ibintu bimeze oya noneho bigeze mu gihe duha agaciro ibintu dukurikije ubusumbane bwacyo dukurikije uburutane bwabyo Yesu akaza imbere y'ibintu byose Yesu akaza imbere y'ibintu byose kandi ku buryo tutatakaza ayo mahirwe tutatakaza icyo cyerekezo twafashe n'iyo nyungu twaharaniye icyo gituma tubona intumwa zageze hariya zitanga amagara yazo zitanga ubuzima bwe kuko Yesu nawe yatanze ubwe kuko Yesu nawe yatanze ubuzima bwe turabizi neza turabisoma hariya mu rupfu rwa Yesu ndetse no gufata Getsemani no kujyanwa mu rukiko no kugera ku musaraba akabambwa yatanze ubugingo bwe hano twasomye Matayo bice 10:39 aravuga ngo urengera ubugingo bwe azabura ariko utita ku bugingo bwe ku bwanje azabubona amen bavandimwe turimo turinjira mu bihe bikomeye cyane tugeze mu bihe bikomeye cyane abantu basuzuma banasenga turimo turagana mu iyo tuvuga ibihe by'imperuka n'ibihe birushya n'ibihe by'ubuhenebere n'ibihe bizana gutandukana n'ibihe bizana akarengane n'ibihe bizana gutotezwa n'ibihe bizana impinduka zikomeye cyane mu mibanire y'abandi mu mibanire y'imiryango mu mibanire y'abashakanye mu mibanire y'ababyeyi n'abana mu mibanire y'abasengana n'abasenganye n'ibihe bigoye cyane ariko intego yacu intego kuva ku itangiriro ukageza ku iherezo igomba kuba Yesu amen amen igomba kuba Yesu kuko ibyo twiringiye byose ntabwo tuzabibonera hano mu isi tuzabibona mu ijuru ibyo twiringiye byose Imana yabibitse muri Yesu ntabwo yabibitse muri izi leta zihari none ibyo twiringiye byose Imana yabibitse muri Yesu yabibitse mu itorero ntabwo yabibitse muri ibi bintu duhura nabyo Yesu niwe tangiriro niwe nzira n'ukuri n'ubugingo Yesu niwe tangiriro ryo kwizera kwacu ngo ni nawe uzagusohoza ibintu Imana yaduhaye bavandimwe ngibiri muri iyi mirimo dukora n'ibyo akanya gato ibi ni inyungu z'akanya gato ariko inyungu z'iteka ryose inyungu z'ubugingo buhoraho inyungu z'umuzuko inyungu zo kubaho iteka ryose ziri muri Yesu amen umuntu urengera ubugingo bwe ngo azabubura urabyumva kurengera ubugingo ni ugushaka nyine kubushyira ahantu ushaka ugashaka kubushyira ukoresheje ubwenge ukoresheje imibare y'isi imibare y'abantu ariko ngo utita ku bugingo bwe ku bwa Yesu azabubona amena urumva ese umuntu avuga ngo ndi wita ku bugingo bwanjye niko Paul yavuze si n'umuvandimwe wasengaga n'ubundi Yesu aza kujya i Yerusalemu Paulo Petero yaramucyashe kuko Petero yashakaga kwita ku bugingo bwe usara mucyaha kuko iryo jwi n'uwo mwuka wamuvugiyemo n'uwa Satani bavandimwe hariho imbaraga hariho inyungu hariho ubuzima buri mu gukurikira Yesu mu bihe byose hariho ubutsinzi hariho imbaraga hariho ikintu gikomeye cyane cy'umunezero n'ibyishimo byo gusoreza urugendo rwacu muri Yesu hariho ingororano zikomeye cyane zo gusoreza ubuzima bwacu n'umuhamagaro wacu muri Yesu amen hariho ubutsinzi hariho ingororano zikomeye n'ibyishimo kuba tuzakomeza urugendo rwacu tukarusoreza muri Yesu amen nta mpamvu rero yo kurengera ubugingo bwacu none maze tuzabubure ariko tugomba kubutanga ku bwa Yesu nubwo kugira ngo tuzabubone haleluya amen harimo ibintu byihishe Yesu yateguriraga abigishwa be ibihe bigoye ibihe bikomeye ibihe by'urugamba ibihe byo gukomeza kwizera kwabo n'ibyiringiro byabo
no gukomeza urugendo batangiye no kwatura kwabo kugeza ku mperuka. Hano hano twasomaga muri Matayo niko havuga ngo uwihangana akageza ku mperuka ni uzakizwa. Amen. Uko gukizwa ijambo ry'Imana ritubwira ntabwo ari ukuvuga ngo twemeye Yesu, ni ukugera ku mperuka ugasoza neza, ukinjira mu butsinzi, ukinjira mu ngororano, ukinjira mu bwiza wateguriwe. Kuko hari benshi badashobora kugera ku musozo ku mperuka kubera makuba, kubera izi ntambara, kubera ibi byago, kubera izi mpinduka. Abantu benshi bashobora gucika intege bakagwisare, ariko ugomba kwihanganira mu izina rya Yesu. Amen, amen. Ugomba gushyira Yesu imbere y'inyungu zindi zose. Bibaye ngombwa mahitamo, niko ba Petro babikoze, bamaze kubaboha, bamaze kubakubita, ndetse n'urupfu babishe, na ba Yohana, na ba Stefano, n'abandi benshi bahitagamo gusoreza muri Yesu. Kuko bari baramubonye yarapfuye akazuka. Amen. Ari baramubonye ariho kandi azamuka aja mu ijuru akababwira ngo azagaruka. Amagambo ya Yesu yose ni ukuri, amagambo ya Yesu yose ni ukuri. Nta jambo na rimwe rizagwa hasi, nta jambo na rimwe ritazasohora. Niko muri Matayo handitse ngo nta jambo na rimwe ritazasohora, amagambo yose ya Yesu yabwirije yavuze azasohora. Amen. Kandi azasohora ku bamwizera nk'uko azasohora nanone ku batamwizera. Intumwa izi tujya dufataho urugero rwo kubwiriza buri gihe tugomba kuzigiraho na Yesu tukamwigiraho. Kuko gusoza neza ntabwo ari ugusoza ari uko abantu baguhaye ubuhamya, kuko kenshi nicyo tuvuga, cyangwa se abantu cyangwa se wasoreje mu bintu bimeze neza. Oya, gusoza neza ni ugusoreza neza mu izina rya Yesu. Kabishwe n'ubwo waba uguye ahantu abantu batazi, cyangwa se waba uherekejwe n'umuntu umwe cyangwa babiri batatu bane, simbizi uko byaba bimeze, ariko tukarangiriza muri Yesu, tukarangiriza mu kwizera nyako. Nubwo twahura n'intambara z'abavandimwe z'abo tuvukana, izo nazo umwanzi ashobora kuzizamura zikabaho makimbirane, akarengane, gutotezwa. Twagiye tubyumva kera abantu babyeyi bacu bagitangira gukizwa, abantu benshi bararenganye, akarenganye akabura uburenganzira bwe, bakabumwambura ngo uko yizeye Yesu. Uja tunabyumva hirya no hino amadini amwe atemera Yesu, aho abantu babarenganya, akarenganya abagabo, akarenganya abemeye Yesu. Mujya mubibona mu madini amwe atandukanye, mujya mubyumva. Ako karengane ntabwo ari akubusa mu mwami. Twebwe twakuze tutabibona tunezererwa mu byiza bisa n'umuhimbo bisa no ko, ariko ibihe turimo twinjiramo bavandimwe biragenda bigaragaza ko tugomba gufata umurongo neza, tugomba gusubira mu myemerere yacu tukayinoza, tukamenya Yesu, tukamwemera, tugakenyera, tugakomera, tukambara inkweto z'ubutumwa bwiza, tukamwizera. Uko iminsi igenda yegereza, uko ibihe bigenda bigana mu mperuka, birasaba ko dusobanukirwa neza uwo twemeye kuruta guharanira inyungu z'akanya gato z'igihe gito. Muri izi nyungu n'iyi migisha yose tubona ibikurikira, ariko tukamenya waduhamagaye, tukamenya n'icyo yatumariye, tukamenya n'iherezo ryiza. Iherezo ryiza riri muri Yesu, harimo ibyiza byinshi. Tukamenya gusoza neza tudacitse intege, tutihebye, tudatewe ubwoba n'ibihe turimo n'ibibazo duhura nabyo. Yego, tugomba gusenga tugasaba Imana ikadutabara, ariko ntitugwisare, ariko ntidukuke umutima, kandi ntitwihebe. Yesu yakomeza abigishwa be abakomereza muri ibyo bihe bikomeye bari kwinjiramo bahuye nabyo. Natwe rero ijambo ry'Imana riradukomeza none ngo ibi bihe turimo n'ibindi bizaza n'ibyo tumaze kubona dukomere, duhumure. Yesu ari kumwe natwe, niko yabwiye abigishwa be muri Matayo 28, yababwiye ngo ndi kumwe namwe kugeza ku mperuka y'isi. Amen. Uwadukijije, uwaduhamagaye, uwo twakurikiye ntabwo ari kure yacu, kandi aratwumva, kandi aratuzi,
kandi azibihe tunyuramo kandi nawe yabikiyemo n'abatwandikiye ibyanditswe byose nabo babikiyemo nta muntu wigeze anezerwa kugeza ashoje intumwa za Yesu bashoreje muri Yesu nta munezero wundi zigaragaza w'ibintu w'ubukire ndetse nene no kugubwa neza yaba yaba Petro yaba Yohana yaba Stefano baba intumwa za Yesu baba yaba Paulo yaba Yohana ukarwa Patimo umusozo w'aba bantu bose tubona ari umusozo w'urugamba ariko kandi bagasoza neza agasoza ari abatsinzi bagasoza ari intwari bagasoreza mu kwizera bagasoreza imitima yabo ikomeye kandi bashikamye mu myemerere yabo n'imyizerere yabo rero Imana iduha umugisha muri gitondo kuri uyu munsi twumvaga ari ibigambo tugomba kubasangiza ariko ni irisanzwe ngira ngo turusheho kubitekereza no kwishyira mu mwanya wacu ibyo waba uhura nabyo byaba ari akarengane byaba ari ugutotezwa byaba ari kurwanywa n'abantu bawe ba bugufi byaba ari ibibazo humura Yesu ari kumwe nawe tuzakomeza tumukurikire tuzakomeza tumwumvire tuzakomeza tumwizere kuko azadufasha muri ibyo byose ariko n'umusozo wacu n'iherezo ryacu rikaba ryiza Imana iduha umugisha kandi Imana itugire neza twese mu izina rya Yesu umwami n'umukiza wacu amen. Imana Israel. Amen, amen.